nshuro ya urahamagawe mu kipe y'igihugu amavubi tubwire wageze mu Rwanda gute climat bimeze gute group yisanze gute mu byukuri byabanje kwanze birangora gatoya kubera corona ariko ndashimira Imana ko nageze neza nabanje kwanze kugenda mu kato ibisubizo byabaye negatifo ariko ubu maze ibaye entraînement ya kabiri ngende kubona bimeze neza kandi ndashimira Imana ko nongeye kugaruka coach amashami yonge kumaya amahirwe kuza kwiyerekana kola pya we mu kipe y'igihugu amavubi Steve ukimara kubwirwa ko wahamagawe muri wowe ibyumvo byawe byabaye bihe narishimye cyane urumva iyo kino umupira ni reve y'umukinyi wose ukuza guhagarira ikigo kibe narishimye cyane kandi ubunaje nange kwiyerekana icyo kizere coach amashami yampaye ngomba nyine kutamukoza isoni nange nkerekana ko nange mbishoboye tubwira ubundi sobanura abanyarwanda bavuye mu Rwanda ryari wahanganaga gute bimeze gute bavuye mu Rwanda ryari navuye mu Rwanda hano ndi umwana cyane mfite imyaka 5 yindi Burundi umwaka umwe ubwo nashitse iburaye mfite imyaka 8 donc nari ndi umwana cyane ubwo sasa niho nakuriye mu Bubiligi nibyo gusa nibisanzwe ubu Steve afite imyaka ingahe afite imyaka 24 niyo nagize tubwe kuri champion yawe mujyo muri Grace ni champion ari ku ruhe rwego ese we nyuma ya saison birashoboka ko wanasohoka muri club yawe ukabona indi club ukurikije offer ufite bimeze gute je crois que dio objectif kubera umunyana mu kicuro cy'akabiri mu Bugreki hari ya champion imeze neza umupira hari urejuru ubwo ngiye no gukora cyane nkaza muri equipe nationale nkagoroka muri club nkerekana objectif ni kuzamuka ukagenda nyine mu mashampiyona agaragara mu kicuro cya mbere mu Greece cyangwa nkagaruka mu Bubiligi mu kicuro cya mbere iba ari objectif urumva sasa ni gukora cyane gusa ibindi bikiza abakinnyi bakuriye burayi batagize amahirwe yo gukurira mu Rwanda usanga kenshi babahamagaye muri equipe nationale bisa naho bigorana Steve we niki ababyeyi bakuganirije niki cyatumye uhita wemera ubusabe bwa equipe nationale vuba ubwa mbere ngiye mba mu Bubiligi ariko ndi umunyarwanda urumva ko mvuga n'ikinyarwanda ni muhera tuvuga ikinyarwanda suiva u Rwanda mbonitera mbere u Rwanda urumva ngiye ntumubiri gihe ariko w'umunyarwanda nyine nzi ibintu byo mu Rwanda ariko ubonye bari abandi nyine baba bahamagara nti baba bazu Rwanda nabo bazu Rwanda benshi nabo banavuga n'ikinyarwanda urumva kuri bo nti baba bazi neza kuntu ibintu bagaze ariko ngiye mba mbizi kandi nabaza ndeba mu match na hano mu Rwanda resi yose apera espoir yo bakinyenda urumva byose nza mbireba nyuma mvuza ngiye ni igihugu cyanjye yo bamumagaye ngiye nta dari bishimo gusa wasanze group y'abagenzi bawe mufite akazi gakomeye muri ku kwezi kwa novembre imikino 2 na Cap Vert Steve yi group birashoboka kubona amanota 6 kuri Cap Vert sero group wasanze birashoboka kuko bigushobokaho birashoboka ariko ntibyoroshye urumva abakinyi bamaze amezi 7 badakina ama match ntibyoroshye ariko birashoboka twebwe tugomba kwishira mu mutwe wacu ko tugomba kugenda gushaka intsinzi tukanayikorera ibindi birashoboka kubera ko bitashoboka mu mupira urumva ngiye mfite icyizere cyinshi cyane ko ushoboka dushobora gutsinda ayo match abiraje head coach amashami niki yakubwiye ukigera mu Rwanda mwaganira iki twaranavuganaga nigihe nazaga twaravuganaga ariko yambyiraga gusa wowe ugenda ukine bisanzwe ntugire nushireho pressure cyane bizabiza buhoro buhoro umenyere nuko bisanzwe gusa yaramvugishaga kandi nayo ndamushima cyane kuduyikizera watangiye imyitozo mu kipe y'igihugu y'amavubi umeze gute kuri uyu nduva meze neza nari mfite ikibazo cya hami ariko ubungubu ndi kwitwabwaho na doctor so ndakeka ubungubu umeze neza so I'm ready to go 100% ubungubu uje mu ikipe y'igihugu kwitegura umukino wa Cap Vert ni imyiteguro murimo imyitozo igera kuri 2-3 maze gukora urabona hari icyizere yes navuga ko wenda hari challenges nyinshi wenda abakinnyi kuba baramaze igihe batitoza igihe kinini kitari cyane abaho muri football kuba twatangira gukina ariko urebye wenda bisabwa yuko tuba present mu myitozo tukerekana yuko dufite iyo nyota yuko dushaka kongera kugaruka muri forme zacu so icyizere kirahari cyane so bisaba yuko mentally tuba turi ready kandi tuzi icyo dushaka so icyizere kirahari
Abdul mu minsi ishize wagize ikibazo cy'ubu cyamugenzi wawe wari waketsweho COVID-19 binatuma nawe umahari imikino umara udakina ntabwo byakugizeho ingaruka nyuma yo kuva muri mukato. Munyezi wanjye yaranduye so nanjye bisabwa yuko njya muri quarantine for 2 weeks. So byagizeho ingaruka nyinshi cyane kubera ko navuye muri quarantine mpita mvunika hamstring mara hafi ibyumweru bitatu hanze. So kugaruka ni ibintu byari bigoranye cyane ntabwo ko ni ibihe byari bikomeye ariko nagerageje kwitwara neza binyuramo neza. Groupe mufite kugeza amagingo aya mufite akazi gakomeye muri uku kwezi imikino ibintu na kapfer ni kimwe mwabwira abanyarwanda ni irihe ijambo mwabwira abanyarwanda byo kubahumuriza amanota atandatu birashoboka kaya hano mu Rwanda birashoboka amanota atandatu kuyabona Abdul. Wenda njyewe navuga ko ku giti cyanjye n'abagenzi banjye muri rusange dufite intego imwe kandi intego twese turashaka gutsinda. Nicyo wenda nabwira abanyarwanda buri gihe tuba dushaka gutsinda mbere yuko wenda bibageraho nitwe bigomba kunyuraho kandi tuba tugomba kumekingasha yuko bagira ibyishimo. So icyo nabizeza ni uko turimo kubitekerezaho ntabwo twicaye turimo gukora cyane turashaka ari amanota atandatu kuko azatugumisha muri kuse gushaka kujya muri kane. So icyo navuga bakomeza batube hafi natwe turashaka gukora uko dushoboye kose tube ibyishimo. Easy.